barambwira bati ahubwo ugomba gutangira imiti. N'ibipapuro nabisize imbere ya muganga, ndacika ndisohokera ndigendera. Yesu ashimwe. Amen. Nanjye mpagaze hano nshima Imana, mvuga imbaraga z'amasengesho nabonye hano muri Impact, shimira n'ubuyobozi bw'itorero ryacu, uburyo umwuka wera bayobora bagategura ibintu byo kugira ngo bacungure ubuzima bwa benshi. Ubwo twajyaga mu masengesho rero nkunda kwandika, niyo ndi hano bafite akajenda kanjye nandikamo, nari mfite ibyifuzo najyanye bigera kuri 7. Harimo icyo bari bamaze kunsuzumamo indwara 2 zintunguye, ntago nari nzizi. Batangira icyumweru cy'ubuzima mu gihugu cyose mu Rwanda, baduhereyeho nk'abajyanama b'ubuzima, bambwira ko mfite umuvuduko na diabete. Bakimara kubimbwira narihebye, ndavuga se wa Mana we, izi ndwara 2 nzazishobora, ariko nizeye kukiza. Babimbwiye bwa mbere navuze abangaba nuko baje muri quartier, reka nzi mbihorere. Banyohereza ku kigo nderabuzima, njyayo, ngiyeyo naho bararongera bampa ibisubizo nk'ibyo bampaye. Hako numva nanone sinyuzwe, ndongera nsubirayo njya kwipimisha inshuro ya 3. Inshuro ya 3 nabwo barongera bambwira yuko izo ndwara zombi nzifite. Barambwira bati ahubwo ugomba gutangira imiti. N'ibipapuro nabisize imbere ya muganga, ndacika ndisohokera ndigendera. Ibipapuro wisize imbere ya muganga uracika urigendera. Niko nabigenje, kuko hariho gahunda y'amasengesho. Navuze nti wa Mana we, nziko nzava muri ari amasengesho nakize, iriya miti sinshobora kuyinywa. Y'amasengesho amwe twakorera Inyamata. Yego. Nzakirirayo, iriya miti ntago nshobora kuyinywa. Nibuka ko hari abonzi bajya bitera inshinge, abantu ukuntu nitinyira inshinge rwose ntago nzaziteza. Ntago zira nshinge nshobora kuzijyaho, Imana yo mwijuru izankiza. Cyifuzo cyanjye nari nacyanditse ari icyifuzo cya 3, ariko Imana yashimye ko ari cyo gitangira gusubizwa. Bari bampaye gukora regime, hari ibyo bari bambujije kurya, banshiriraho no kunywa amazi menshi. Nta litiro bigeze bambwira, kuko bari bambwiye ngo nibura niba nabashije kunywa nkeya nzagiye nywa litiro 3. Murabyumva nawe umuntu unywa amazi buri kanya no kujya kwihagarika, buri segonda ubugenda, kandi ukavuga ngo kugira ngo nkire reka nyanywe kubera ko ari umuti. Imana yo mwijuru rero habayeho mu masengesho, twarasenze, pasiteri aza kutubwira ko hari amavuta yo gukiza indwara. Ati abantu mwese murwaye muze hano. Twaratonze umurongo, buri muntu wese yagendaga mubaza urwaye iki, ukamubwira uburwayi bwawe. Na mavuta nareba siga se? Oya, ntago wayadusize, ahubwo twarayanyweye. Hanyuma nawe urayanywa? Narayanyoye, nakira kwizera ko nkize mu izina rya Yesu. Ndavuga nta mavuta nyoye kandi ari ayo gukiza, nizeye ko uburwayi bwanjye bukize. Naratashe ngeze mu rugo, ntago nigeze nongera no kunywa y'amazi. Nibyo bambujije kurya natangiye kubirya. Uwo munsi nahise ntangira kurya ibyo byose bari bambujije. Nta regime nigeze nongera gusubiraho. Ibirayi urarya? N'amavuta n'umunyu ndirira. N'umunyu urarya? N'amazi ndayihorera. N'imiceri urarya? Byose narariye, nta kintu na kimwe mu byo bari bambujije narariye. Yego. Ngo maze kurya rero nizera gukira. Ndavuga nti ibyo ari byo byose nzabanza nsubire kwa muganga mbere yuko ntanga ubuhamya. Njyayo, ngiyeyo bampa ibisubizo byiza, barambwira bati nta kibazo ufite. Abana buriya yenda bara ntago barebye kimwe, reka nongere ntabwo babirebye neza. Abana wasanga uriya muganga atabibonye kimwe. Ndongera njya muri gare hano mu mujyi bari gupima. Ndavuga nti reka naho ndebe yuko ari byo.
ndongera naho nsanga ibisubizo byanjye ni byiza, ndongera nsubira ku kigo nderabuzima inshuro 3 niko nabikoresheje. Ndababwira noneho mu icyangombwa cyanjye yuko ubuzima bwanjye buhagaze neza, baranyandikira barambwira bati twara ibisubizo byawe. Ibi ni ibisubizo. Haleluya! Yesu ashimwe. Amen. Yesu ashimwe. Ngo bampaye ibisubizo byanjye ngo mbitware, numva ndishimye. Arambwira ntese nta kintu noneho mushobora kumbuza kugira ngo ntazongera kugira icyo mfuta gishobora kunsubiza mu kaga. Barambwira bati mama genda wumva utuje, ikintu tukubwiye kurya ni imbuto gusa, nta kindi kintu uzajye wirira imbuto. Shima Imana rero, mpagaze aha ngaha nshima Imana ko yankijije diabete, ikankiza imivuduko, nkaba ndi amahoro. Haleluya! Yesu ashimwe. Mwari muzi ko diabete ikira? Haleluya. Blood pressure igakira. Yesu ashimwe. Imana yacu itanga amafaranga kandi iranakiza na diabete, iranakiza na blood pressure, irakiza na n'indwara gynecologique na bya bindi mwumva biva mu bantu bisohoka. Yesu ashimwe. Ikiza ibintu byose, nta limite nimwe ifite. Imana yakijije Antoinette, yakoze ibi bitangaza. Yesu ashimwe ko ari ukugira yihesha icyubahiro. Ubu ni Yesu Kristo wabikoze. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe.